Seresa. Tete, nibura amasaha ubwo ageze, tete. Karame mzee. Ngiye kumuca kabiri, nta wavuga ngo uri hehe. Kanze kize hano, ndagicunga, ndagica kabiri. Ntabwo nazaza ndakora njyenyine, reka reka. Byose ibyo ngibyo babirisha. Nzi uvuga ngo mbo ndi hehe? Ibyo ngibyo Nawe bijya kugira ngo umubare. nze mpinge. Ese ubundi ko mbona usiba uhinga usibasiba? Rekuzwa. Ziba. Reba hano. Ariko ndashaka kukubaza, muri uru rugo uri igiki? Wansobanura icyo uri cyo? Ndi umwana w'imfura. Uri umwana w'imfura. Umwana w'imfura bivuze yuko nzaza ndazinduka nkaza mu murima, ugasigara uri mu nzu, mbese uri kurya amajyo garaye. Ntabwo naryaga ibiryo byaraye, ariko nari ndi kuri taci. Wari uri kuri taci. Icyo kintu nzakimene nkwereke yuko nanze mfite ububasha. Muze kirahenda. Muze Kirahenda. kirahenda kandi kiba cyaramvunnye. Nze mbikwereke nyimene. Saza ko musigaye mugira amahane. Ubwo umurima wose aho nasigaze hose ugiye kuhakondora, numara kuhakondora ushyiremo ibigori, kandi niko mvuze udahakana. Wazanye rato se? Dusibye ni ibiki uri kugamba? Ibyo nibyo wavanye mu Buhinde uvuye kwiga. Ese ndabikondoza intoki? Ntushaka kubikondoza umuntu nkabirandeba icambese ukubona wakoze cyo gira vuba. Dore we, dore we, kuzi kuri igicucu aribwo mbimenye uri inzu ungana gutyo. Reka da, dore kwa Ndorome yashatse umugore. Reba Murashaka aho ibi bintu byose by'ibyanda ngenda mbikuramo. Ariko ndashaka kukubaza, kuki iyo mvuze umugore, utangira ugaceceka nkabona uri kumira ijambo? Wambwira ngo aho nyoko si yagusize ku isigamwa? He, tumbwira, mbwiza ukuri. Muze uzajya uhora umpoza ku rutoto rwo gushaka. Ndashaka uwamariye iki? Mbwira icyo ndi bushingire. Yakumariye iki se? Njye nshaka data yamariye iki? Yewe we. None uragira ngo mbe nk'uko ubayeho? Uko usa aho ngaho inyuma niko umutima usa. Kudasazanye na mama se? Yewe we, none gusazana na nyoko byo birandeba? Uri kumva bireba njyewe? Birakureba. None wambwira ngo uzaramuka udashatse se, ejo ndakwirukana. Ayaya, none nkubaze mwana wanjye, urabona uzaza ujya ikiro cy'umuceri mwirenga ibyo biryo byaboneka? Mbwiza ukuri. Muze tuba twakoze tize. Ndihahira akanusu k'umuceri ngo nta naho utereye. Ntabwo ubona mba ndi guterura. Ngo manze nganguze. Ese ubwo iyo ubonye warabyaye ino ntare? Ntabwo wowe wishima ukavuga uti icyo ukora narabyaye ngo? Ariko hari ibyo bintu byanyu muteruraga wasanga bitumaga mujya cyane. Wishimye. Ajya inusu niyo by'umuceri ukabimara yakoyo. Ubu wasanga n'uturyo twanjye batumaze. Nagutsinda aho ngaho rwose, nta banga ririmo. None nava mu murima ninjye. Cyo gira vuba n'amakoro. Kora. Byashizemo. Byashizemo ibiryo byo bibara. Kora. Ibintu byo Niko guhinga. mvuze. Ibintu byo guhinga ntabwo ari ibyanjye muzehe. Ni ibyande. Twebwe ndakubwiye ngo ibyacu aba ari ibintu bijyanye na tekiniki, urumva? Ibintu rero byo guhinga ntabwo ari ibyacu. Gusa nubwo ubitera gutya, ubundi ugenda ucukura utuntu tw'utwobo, ucukura utuntu tw'utwobo, kera niko mwabigenzaga. Aho wimburanya wakarindagira ugahura n'amacinya. Ariko se noneho Urukumburanya nakubwiye ngo uzinga abahinzi. Ntonge no kumbanya na gusekura. Wandushiwe. Uragapfurushe gahure n'amacinya. Ibi ntabwo nabivamo. Ibyo guhora ni guhinga ni guhinga. Ibi ni guhinga. Yewe nabivamo. Reka reka. Babigenza mucungu. Ntawe ubyumva. Mwiriwe muzehe. Sha. Ndebera. Mwiriwe muzehe. Mwiriwe neza. Ako gahungu kawe ngo itete vide kandi uyu mwana inda, ibi bintu ntawe ubyumva. Inda y'inda. Inda. Inda. Inda se ndabizi. Ndabwiye kandi uyu mwana inda ntabwo byumvikana. Inda. Ndebera nawe. Kagutera uyu mwana inda ntabwo byumvikana gute? Inda. Ndebera nawe. Inda. Inda njyewe. Karayimuteye nyine. Inda niyo ufitiye ikibazo. Uze ntawe uri kubyumva neza. Dore kamuteye inda mushiki wanjye inda. Uriya muhungu ni ikiburaburyo. Uriya muhungu ni igicucu rwose, dore mba ndi guhinga si akaza nka namfashe. Ese muze kari hehe, kari hehe? Nugira ubwoba, tete. Ke. Nugira ubwoba rwose, dore urabona umwana ni umugisha, nta kibazo rwose, wibereye hano nkurere. Tete! Yaranavuze. Ariko bambwira ngo no kwitaba byarakunaniye. None batabutse hano ngakwereka icyo ukora. Uzi ibyo wari umbwiye gukora? Vayo kwa siteri yaje. Dore n'uyu mwana wanjye, niba ari we mumbwire hakiri kare. Kuko nahita mutema nsanze ariwe wabikoze. Niwe wamuteye inda sha. Indese kandi njye? Ni wowe. Nateye Bakubwiye ni wowe, siwe tete Vide? Nateye indendasi? Ni wowe, uyu mushiki wanjye. Ntabwo ari njye tete. Ni wowe. Ni njye tete burundu, ntabwo ndi tete. Oya, ni wowe tete Vide. Ariko ubundi uniga gute? We, witonda we. Ushaka. Urabona yuko umwana mwemeye, ikintu ushaka ni igiki? Fata. Ibyo se birahagije? Ibyo birahagije. Umwana Se wese. Kugira ngo byihangane. Wibagiwe cya gihe duhurira ku gihuru. 200,000. Dura ku gihugu. 200,000 sindi wagaguha. Dore umusovu, dore umusovu. Nakubwiye ngo Ntabwo iki se- byumvikana. 200,000 se nduragaguha? Iyo ngo ninkuremo n'ijipo nambaye. Wari ugiye gukora iki? Si wese wanjyanye mu gihuru. Akakumiro karagura. Atari we. Kumiro n'amavunja. Wumva atari we? Njye namujyanye mu Ni gihugu. wowe. Mu gihugu yari iki? Soni mbese kuyatanjyanye ahandi? Yari inturo se? Eh. Yari inturo njye nafashe ndashobora. Turabazi sha, turaba kandi. Ariko uno mwana ndavuze ngo nyura hano. Waneye inda. Ko nurakumiro n'amavunja koko njye uzi? Niwe waneye inda. 200 ntabwo mbyemera, ndagushyira mu butabera. Mu butabera, mu butabera. Erega waca bugufi ukurushya ibibazo, ahari abantu ntihapfa abandi. Nteze ko nanjye umubyeyi yahoraga ambwira ko ashaka umwana, ariko Ikibazo ni uko utari no kubyemera. Witonze nyumva neza. Uwo arega Ubundi niwe inda zanjye aregera. njyewe ndazizi, inda zacu ntuzizi? Inda zacu ziba ziri gukabakaba. Urumva ari iyacu. Iyacu, icyiza cy'iyacu, iyo umuntu avuze ngo ayi, umwana ahita asimbuka, kadasimbutse. Ayi. Umva, urumva asimbutse. Muri kubesa, muri abatekamutwe, muragahurira n'amacinya. Urumva iri Abatekamutwe. gusimbuka, uri gusimbuka. Umuntu ubaye nk'igicucu. Ni iyande? Iyacu karasimbutse. Ariko gushyiramo ngo ni iyacu, njye nateye inda, ni iyawe. Utazabinshyiramo, utazanshyira muri ago makuba. Ni iyacu, ni iyacu, ni iyacu, njye nateye inda. Umuze. Iki? Wenda nubwo naba narakoze amakosa yo gutera inda mu Yo gihugu, urabona ko Ubwo se urabona nzaba muri iyi nzu, ubona nanze nta mugore mfite, ntabishyira mu gaciro. Se ntiwari ushaka umukazana kandi? Ngataha, vuba nawe, gira vuba itahire. Si mumusigarane, icyambere nuko rimwe mwamuteye inda, nta kibazo, ubwo nzambona muza Igicucu yewe yaraze guteka imitwe, ibere hano rata. Urakoze muzehe. Ibere hano ntacyo babitwaye. Urakoze cyane, muzehe. Ibere hano nanze ninteraho inda rimwe ntacyo babi. Ubu mwihoreye, ubu muretse ntangiye kumwinjiza nabi se n'uwawe, urugo ni urwawe. Bambwira ngo urugo ni urwawe, wari utangiye rero gufata amaboko uri kumwinjiza mu nzu, ni uwande? Mu kanya uvuze ngo iki? Ese kandi inda ni iyawe cyangwa? Niyanjye se, niyanjye. Ibiryo uzaza urabimuha, ko nakubwiye ngo uze guhinga abahinzi, ntangira kunza kugira ngo agusature. Ushaka gukazana, urasa uracyari muri ya mico. Uzi aho twakwicana? Ngo nabikwemerera se? Ngo nabikwemerera? Aha ibyo byavuyeho, byari ibyo muri kera. Maze ukambwira ngo umukobwa usa guca usa nk'umuhinde wamujana Twavuye nkakwemerera. muri analogue, turi muri digital. Muri digital. Umuntu agomba kwikundira. Kwikundira? Akibanira n'umusheri we, Ariko mu gihe akabana biri n'umugore we, nta byo kutwumvira byari kera uyu musheri. Bahosagira fo, ureke gutunara, ubwo si ukwigaragaza ngo bamenye kuri ayandi masore. Cishwa ahangaha. Jana kiriya kiriri hanze, ugishyire hanze, nicyo murararaho. Ndetse karamba. Ndebera ra. Nuwe muri aba ngaba bose ni uwuhe? N'uyu mugabo. Ehegama. Egera inyuma. Muze, apana we. Samahani sana. Muze, vaya hano. Ntawe ushaka guhuhura mwa. Wowe. Uramuzi? Uramuzi? Rekura cyangwa ngukubite. Ntago muzi. Rekura. Ntago muzi. Ntabwo ari we wanteye. Ndagukubita we. Samahani. Baho mwamuteye umwana bagahindagira. Ariko utangiye kwataka umusaza, bite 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 zawe? Bakubite mwewe. Ntabwo uzi aho ubuyobozi buri? Abakubita. Rekura, rekura. Wahamagara polisi ra. Gihamagara. Nawamuteye umukobwa wanjye. Atende uwuhe mukobwa? Wamuteye inda. N'uyu nguyu si ukuvuga. Nawamuteye uwo mukobwa. N'uyu nguyu uri Muzehe, kuvuga. tuza. Umukobwa ntabwo atwite. Ah, nawe rekura. Muzehe we, samahani. Uyu mukobwa ntabwo atwite. Ntabwo uri kubireba. Umva, taha, nyura hano. Ndagukubita we muzehe. Ntabwo nataha. Winsakuriza. Ndagukubite, ndahamagara Imyaka maze polisi. neza, ariko nsigaje sinzi. Nta utagira ngo nakubashye kuri umusaza ungana nka papa. Aze kuri gutitira intoki. Ndagukubita. Naho si uri umurwayi? Muzehe. Mpamagare polisi iri kuzi ko bimwe ko mwamuteye inda. Ibi si Uzi ko agiye uburenganzira Gusa niko babyara. Gusa niko Hamagara babyara. umuhungu wawe kumubaza. Hamagara umuhungu wawe Kare kumubaza. kare kutabaga. Hamagara umuhungu wawe mubaze ariko muzehe. Ariko se ndamubaza iki? Ndahamagara polisi kandi. Polisi yandi urega kari uregera. Uzi ko uyu mukobwa inda afite muri bwayihanirwe muzehe birakujyaho. Mirangiye ninjye ninjye. Eh, si umuhungu wawe, si umuhungu wabyaye. Ukumba na mubu masasha. Ubona yasaze. Muzehe we icara hasi, icara hasi. We nawe ijambo ufite ubundi. Nta soni. Hamagara umuhungu wawe. Ndagukubita n'umuhungu wawe umubwira aze. Mubwira aze nta soni. Nta mwigize ibimasa by'agasozi. Mubwira aze. Ariko rero nakubwiye itasanze ngira ngo uvuye ku banyeshuri mwigana nta soni. Rega urabinsubiriramo. Ndekuragira. Mubwire umuhungu wawe aze hano. Ndekuragira. Mbese arava ngaho. Ndekwanjye Cyangwa kwigura ubasiga. itabi. Ndekwanjye kwigura itabi. Icara. Muze muhamagaraze, muhamagaraze kuko ntabwo yansubira, ntabwo yasubira mu rugo nta soni. Ajya abana barera gutera. Njye namuzanye mu mujyi kugira ngo ase reka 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 mubwira aze umuhungu wawe. Wandekuye nkaza kwigurira agatabi. Itabi itabi mubwira aze ariko njye ntabwo. David! Ngarekura rero rekura namubwira. Naze naze birasobanuka ariko. Kanigende gaho n'amacinyo. Icyo ndabanza hagera, icyo ndabanza hagera, icyo ndabanza hagera. Tata David! Umva nakurekura ataraza. Kubyara ni uko babyara. Birabikomeye. Mubaza umuhungu wawe. Cyo ibyago byabenze ndigendere mu nabiri. Nangiye kuzanagaho amafaranga. Dufite ukuntu abakobwa bacu tubumva. Uwa mbere twamwemeye kubera ko twumvise ko ari uwacu. Haguruka bakumve. Winkwitira mushiki wanjye. Nahaguruke tumwumva ariko ubundi ubu. Ehehe. Nta soni. Umva uko numva uza gukanga ubundi waba. Uriya sha wari wakatirwa 25. Uzi ko ari inda. Inda cyangwa ni. Ego mana umwana ari kugenda. Ndigendeye. Uze ntabwo ubyumvishe. Ubu ntabwo ubyumva. Umwana wacu bigenda biti hari uwacu. Umwana wacu uvuga ngo ye bagahita yitaba. Niyo nshyizeho gutwara asimbuka. Twagiye. Hano araryamye. Itonde mwumve. Ushatse kuvuga ko Tuza mwumve. Nashaka imanganya nashaka guteka ntabwo iyo nda iri yawe. Ndavuze ngo ceceka mwumve. Mashaka imanganya hano uru rugo mwana urebye mbona nubwo amaze. Bamwita nde uyu mwana urimo hano? Nese umwana si yitwa Katumwite karari. Yewe nasa. Nasa. N'imitwe bari guteka. Ako muzehe indi iritaba. Indi iritaba. Yitaba se si umuntu burimo. Yewe ikimuga yewe. Urase bo mu nzu ko yitabye. Ariko mbwira ko umwana ari uwanjye gute mu gihe umwana wacu iyo uhamagaye yitaba, iyo ushyizeho ugutwi ikagenda agasimbuka aba yaravutse. Ubundi se kangumaze ikibazo we nayigutereye. Urabona ko yavuze ko nayimutereye mu gihuru, we nayigutereye. Nayigutereye. Muzehe reka bisobanure. Nibuka se reka kunkurura unyiheshwa keya. Ntabwo wibuka cya gihe murekuzwe. We nkoraho. Uvuye ku ishuri nayiguteranye n'inifomo, n'inifomo wari wambaye. Nari nzambaye. Uranzuka ngo ducara hirya. Maze ubundi turagenda andi munsi ya wa. Njye uranzi njye nitwa nde? Witwa Tete Vide. Ariko Tete Vide. Ariko mwumvije ko nitwa Tete Vide koko mubona ko mu mutwe harimo amazi. Tete Vide. Umuhungu wa Tete Vide. Abantu baratinyuka. Bajya kureka. Bajya kureka ntabwo. Iyo ndayacaye. Iyo ndayacaye. Inda ni iyawe. Ntabwo mva hano. Guma aho ngaho utinyaga igende. Utari kurabona waziga muri zino ntare. Inyare sinyare zena zaga kubatereta gateretwe. Bahano ko muri gusakuza bimeze bite? Habaye ikihe kibazo? Kandi nawe. Hari ikihe kibazo hano muzehe? Muraho. Muraho muraho. Mumeze mute? Turaho turakomeye. Mbona ari kugenda. Muraho. Muvemo masheri. Muze njye mfite ikibazo. Ariko uyu ni umunsi mu. Ikibazo ni kuri polisi. Njye mfite ikibazo. Cecekwa. Ziba. Mfite ikibazo rwose ntabwo ibi bintu byavamo. Ikibazo. Njyewe narabyaye umuhungu wawe yanjye. Yewe we wabyaye neza rwose umuhungu. Yabyaye umukobwa. Washatse umugabo. Umuhungu wawe niwe wanteye. Wa muhungu wo kwa Taradiforo. Mwakira umwana wanyu mwanze no kumfasha mwanyimye indezo. Ndanigendeye niba nta kintu mumfasha. Njye ngiye no kwigendera dore umuhungu wawe ni wowe ni wowe. Wanteye inda nyine. Ngo iki? Tete Vide. Tete Vide se? Ubwo se urareba ukabona jyewe nayoberwa. Njye narinda karashika ukwiye gushinga gutya uzanye n'umwana. Namuzana se wamariye iki? Umariye iki? Inde? Wowe. Cyokora uri Tete Vide cyokoza. Muzehe, yakirira umwana wawe. Nukomeze no kumvunisha, fata mana yawe. Uyu mwana ni uwacu, ngaho murebe. Murebe, uyu mwana ni uwacu. Uyu mwana se ko mbona afite amabinga manini nk'atarayo. Nawe ndebera aya majembere nge amatama ni nk'aya birasa. Ngo ushatse kuvuga ngo iki? Ushatse kumuhakana. None se abandi bana uramuhakana, uramuhakana. Abandi bana bagira imisatsi imeze Sinshobora no gusa. Nyange ndi umuzungu. Ni mu mugumane. Wasetse umuzungu ariko. Hanyuma se ajya niteye. Reka nkwereke rero, reka nkwereke. Ndabona warayitewe n'umuzungu. Reba iyi misatsi. Iyi misatsi ni y'abantu. Ziba. Mbarata. Umuhungu wawe ni ikigoryi. Ni ikigoryi, ni tete vide koko. Niba ari ikigoryi yaba yaravuye. Tete vide. Niyo mpamvu mwabonye yuko inda zose ari iza tete vide. Njye ndi ikimasa cy'agasozi. Hanyuma akihakana. Ndi ikimasa cy'agasozi. Ubundi washatse umugore bikemerwa bikagaragara. None se nimba nshaka umugore. Nimba uri kuzuvuga ko uyu mwana ari uwanjye, umugore ndashaka wundi ni uwuhe? Ubwo ntabwo uri umugore rero. Nimba utari umugore ubwo utwara. Umva nutamufata. Ubwo wabimenye. Ayiwe njye nta mikino mfite, naje. Urabona ari uwacu. Banza urebe nimba ari uwacu. Fata bakibura. Banza urebe nimba ari uwacu. Fata ariko unyarira bakibura buryo. None njye waranyarira. None binjira nabivamo. Urabivamo n'utabivamo byihoreye. Igera mu nzu rero ubwo udusubirana uyu mwana. Enda. Uramurongoye se? Ubwo uzaza uramugaburira. Reka uyu namwemera. Urabona ko twarabuze akana, twiboneye akana. Mwitahire mugende mwebwe. Tujye ariko muze. Bwira na wundi atahe. Mva muze. Bwira na wundi atahe. Ntabwo byavamo. Uriya nawe yarazanye umwana kuziko. Bwira wa mukobwa mwinjize mu nzu batatahe. Kari wowe wamwemeye se wagiye ukamusohora. Mubwira atahe. Niko. Ariko ngende ikimasa cy'agasozi. Niko. Ariko bazanye n'undi muntu. Ariko ari heka atari kuze. Ntabwo mva hano. Uragabanya amagambo nagusekura. Ndavuze ngo zana wa mukobwa atahe. Ucyo muzi nese. Rimwe ndaguca kabiri, kabiri ndaguca kabiri, kane ndaguca kabiri. Genda. Ah sese reka muze. Ntabwo twe tuva.